nanjye nari nanze kugenda mvuga nti nta nzira zihari ariko bavuze bati imodoka z'imizigo ziragenda nta kibazo ndavuga intekanye njya gusarura kuko nizo twayinze ubwo njyewe ndumva nta kibazo kirimo ukurikije amabwiriza y'isuku bagusaba ibintu ukabisarura ukabijyana wabigeza ku isoko abo biha ukabasaba ko bakaraba nk'uko babisabwa bakirinda nababwira yuko kuba baba bafite ibiribwa kandi hari abantu babikeneye batareka kubijyana ku isoko kuko nta muntu ugeze babuza kubizana